Bana b'Imana, kiruta byose ni ukumvira Imana. Dore amasomo kwa kane tariki 23 Mata 2020. Isomo ryamenye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu mutwe wa 5, murongo wa 27 kugeza kwa 33. Zaburi ni ya 34. Ivanjili yanditswe na Yohani mu mutwe wa 3, murongo wa 31 kugeza kwa 36. Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Umutegeko w'abarinzi b'ingoro azana intumwa babahagarika imbere y'inama nkuru. Umuherezabitambo mukuru arababaza ati, twari twarabihanangirije dukomeje kutazongera kwigisha mwitwaje iryo zina, none dore Yerusalemu yose mwayujemo inyigisho zanyu, murashaka rero kuduhamya amaraso y'uwo muntu? Petero n'izindi ntumwa barasubiza bati, tugomba kumvira Imana kuruta abantu. Imana y'abasokuruza bacu yazuye Yezu uwo mwishe mumanitse ku giti. Niyo Imana yakurishije ububasha bwayo ngo abe umutegetsi n'umukiza kugira ngo aronkere Isiraheli ukwisubiraho n'ibabarirwa ry'ibyaha. Turabagaho wo kubihamya twe na Roho Mutagatifu Imana yahaye abayumvira, bo ngo babyumve umujinya urabasya maze batekereza kubica. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bana b'Imana, dufashwe n'amasomo y'uyu munsi, turazirikana ku mugenzo wa gipfura wo kumvira. Yezu Kristo yicishije bugufi yemera kumvira Imana se nuko yigira umuntu kandi ari Imana kugira ngo aducungure. Uyu munsi mu ivanjiri Yezu arahamya ko n'undi wese umwumvira nawe agira ubugingo, uwemera mwana agira ubugingo bw'iteka. Uyu Yezu wumviye kugeza kudupfira niwe mu isomo rya mbere intumwa ziri kwamamaza nubwo abategetsi bataboroheye, ariko intumwa ziraza kubasubiza ziti, tugomba kumvira Imana kuruta abantu. Ese mu Kristo bigeze ahakomeye imbere y'uburoko, imbere y'ibitaro, imbere y'imva, ukomeza kumvira Imana cyangwa uhitamo kumvira abantu ngo bagukize ukomeze kwiberaho? Kugira ngo wumvire bisaba kubanza kumva. Umuntu agira imyanya 5 y'ibyumviro, 5 organes de sens: uruhu ukumva ugukozeho, amatwi ukumva amajwi, amaso ukabona, amazuru ugahumurirwa n'urukarango, ururimi rwumva ibiryoshye n'ibibishye, ndavuga ibiryo cyangwa akayoga. Izo ngingo tuzikoresheje neza turumvira. Izo ngingo tuzikoresheje neza turumva tukumvira. Iyo tuzikoresheje nabi turasuzugura, kandi gusuzugura ni ibiryo by'indobanure bya shitani. Yezu rero ntiyabiryaho, n'umukristo ntiyakagombye kubiryaho. Dufite ibyacu abakristo ibiryo by'Imana kumvira. Hari rero inshinga enye zigeza kukumvira nyako, yumvikana iyo zatondaguwe neza. Kumva n'amatwi, gutega amatwi. Mu kiratini audire, ekute. Byinjira mu gutwi, iyo ugize Imana ntibisohokere mu kundi. Hakomerezaho inshinga ya kabiri, entendre. Mu kiratini intendere, bijya mu bwenge. Noneho inshinga ya gatatu, kumukapere, comprendre. Gufata ugakomeza. Ibyo wumvise urabicengera, ugatangira ukabizirikana mu bwonko no mu mutima. Iyo bigenze neza, hakurikiraho noneho gushyira mu bikorwa, ariko kumvira. Mu kiratini obire, obeire. Kuri intera ya kane ya rurangiza, niyo habera wa murimo ukomeye w'intego y'abajesiste, voir, juger et agir. Kubona, utekereza no gushyira mu bikorwa. Uwashoboye kumva neza, akanywa neza muri izo nshinga, nta kabuza arumvira. Naho waziciye amazi, ntiyite ku byo yabwiwe, nta kabuza arumvirana, akumviriza, akanasuzugura yewe. Kumvira abantu bishushanya kugenda ku mitekereze y'iyi si, ukayoboka abagomera Mana, ukifatanya n'abateka mutwe n'abagira nabi, mbese ukoboka ku bikorwa by'umwijima by'ubuhakanyi. Naho kumvira Imana, ukora neza, ubanira neza abandi, ugafasha abandi, gusenga neza, gukunda Imana na bagenzi bawe, ugaharanira icyagirira abandi akamaro, nta kwigomeka ku Mana. Uyu mugenzo wo kumvira ugombera undi wo kwiyoroshya, nk'uko Yezu yabiduhayemo urugero. Kugeza n'ubwo uri umubyeyi ukumvira n'akana gato, ukita ku byo gakeneye, gufasha buri wese bitewe n'icyo akeneye. Umubyeyi wajya kujyana umwana ku ishuri, noneho umunsi umwe aza kurwara, umwana biba ngombwa ko yijyana ku ishuri. Noneho umubyeyi amuha nimero za polisi, ati ugize ikibazo mu nzira wahamagara kuri izo nimero. Wa mwana koko ageze mu nzira, akabuye gato akamujya mu rukweto, ahita ahamagara polisi. Polisi iraza yihuta na panda gare, bageze kuri ka kana bati, kuduhamagara ugize iyihe mpanuka? Wa mwana bereka akabuye kari mu rukweto kamubuje kugenda. Nuko polisi ikura ka kabuye mu rukweto, hanyuma umujyana imugeza ku ishuri. Mubyeyi, hari nimero z'Imana ugira? Imana irenze umupolisi, irakumvira birenze. Nubwo akabaraga hakatujombye, nubwo waba wasitaye ugakomereka gatoya, Imana iraza ikagutabara, upfa gusa kuba wayihamagaye. Mubyeyi mwiza, haga umwana w'Imana
akamuraga isengesho ati mwana wanjye ikibazo cyose uzagira mu nzira hamagara imana hamagara kuri iyi nimero mwisengesho imana irakumvira imana ntisuzugura imana iraza nawe muvandimwe ntugasuzugura imana ngo uyigumureho uyivovotera uyigomekaho wumvira abakuyobora abato n'abakuru wumvire mu byiza bizagufasha kwegera imana no kuyumvira icyaha cy'abakurambere bacu Adamu na Eva n'agasuzuguro désobéissance ariko Yesu na Bikira Mariya we mu mugambi wo gucungura abantu barumviye imana none turiho obéissance natwe bavandimwe nitwumvira imana Padiri Masumbu ko na Disirasi murezi mu isemina nta mutagatifu Aloyizi diyosezi ya Cyangugu